'Cause Jesus is born. Hallelujah, Bethlehem, the source place of Christmas. We enjoy, we enjoy, we enjoy the born of Jesus. Together with our friends, together with a neighbor, together with our one family. 'Cause the Jesus is born. Hello, ladies and gentlemen, it's your boy Mirage, Mirage TV Show. Nagarutse sasa. Ntabwo noneho naje imbere yanyu, ahubwo nabazaniye umunyempano. Arakomeye kandi arihagije nkurikije uko ndi kumwumva. So, uyu mutumirwa, nkuko mureba kuri kamera zanyu, ni umukobwa mwiza, uteye neza, usa neza, muri make arashima Imana. Kuko n'ibyo avuga birimo Umwuka Wera. So, twatangira bibwira, then mukabanza mukumva neza umwihariko we ndetse na qualité arusha abandi bose musanzwe muzi. So, bimeze bite, mukobwa mwiza wacu? Meze neza cyane rwose. Umeze bon? Ya, hari benshi bakorera kuri kamera zabo ariko mu by'ukuri ntabwo bakuzi. Watangira ubibwira, ukababwira uwo uri we muri makeya. Murakoze, amazina yanjye ni Kayishime Joyce. Umuhanzikazi uririmba indirimbo za gospel. Kwiga nta kindi kirenze. Ya, single and searching cyangwa single satisfied? Ah, single waiting. Waiting. Yeah. Noneho sasa ngize amahirwe yo kuba naguhitamo, wanyemera? Kwa negosi. Ariko negosiya niko kabi. Abakobwa muri iyi minsi bakunda ibintu kuruta abantu. Twarabimenye. Anyways, uvuze ko uri umuririmbyi, ufite korali uririmbamo cyangwa kimwe n'uko uri umunyempano, hari uburyo uhanga ibintu byawe ukabishyira hanze, bimeze biti? Ah, urwego ndiho navuga ngo ntabwo mfite korali imwe ndirimbaho. Aho mbonye ibiraka njyayo, ariko mfite n'aho natangiye. Ya, Umunyarwanda bivuze neza ubundi ngo iyo utinze birapfa. Yego. Wadusangije imwe mu ndirimbo zawe tukumva neza umwihariko wawe, koko niba utanatubesha utuvuga kuri umuririmbyi nyamara hari n'ibindi bintu wikorera. Murakoze, nabikora kubera ko ntabwo ndirimba gusa, ahubwo ndi n'umwanditsi w'indirimbo. Muri make uri umunyempano nyinshi. Ziruzuye. Abarira nimwihanagure, dore umucyo ufashe intebe, umwijima ubuze ibyicaro, nimurire dore ihumure. Abarira nimwihanagure, dore umucyo ufashe intebe, umwijima ubuze ibyicaro, nimurire dore ihumure. Kuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira, nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Kuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira, nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Ni Imana irinda isezerano, ni Imana irinda ubwoko bwayo, yakuye Dawidi mu ishyamba umwami kubw'icyubahiro. N'imbaraga zayo yamenye Goliyati impanga, kuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira, nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Murakoze cyane. Yezu, uririmba neza cyane rwose, ugaragara ko ufite impano ihambaye. Ariko se waba warakuriye mu marerero, wenda nko mu makorali? Yego, nakuriye muri Sunday school. Ndazamuka ngera muri korali. Ku kigero ngezeho nyine naciye muri byinshi byatuma naba ngeze kuri uru rwego. Muri make ariko wishimira urwego ugezeho? Ndarwishimiye cyane. Tujye ku munsi wa mbere nandika indirimbo nigaga muri senior one. Ikigaragara cyo nuko izo ndirimbo ziyandikira cyangwa mu kimwe nizo makorali ugenda unyuramo? Ndaziyandikira ku giti cyanjye, ahubwo amakorali ni njye nyahereza indirimbo. Muri make ni wowe ufatira urindi korali ubarizwamo? Ntabwo natinye kubivuga. Ikigaragara urandika ukanaririmba. Nizere ko umurongo w'imbere uba ari uwawe kabisa. Umurongo w'imbere na microphone iba ari iyanjye. Okay, ibihangano byawe ni byiza nkurikije uko nkumvise, ufite impano idasanzwe. Muri make n'abadukurikiye hari ukuntu babigenza bakaba bakwitaho, niba ari manager, niba ari undi muntu wagufasha mu rwego rutandukanye ukaba washyira indirimbo zawe hanze. Hari indirimbo rimwe washyize hanze cyangwa mu kimwe zose zifite zanditse? Ahari ku giti cyanjye ntayo ndashyira hanze, ariko hari iyo nzi yuko iri hanze nahaye korali naririmbagamo. Korali nayo yayishyize hanze ariko ntabwo yasohotse nk'igihangano cyawe bwite. Iyi ntabwo yasohotse nk'igihangano cyanjye bwite, ariko iyo ndirimbo ni njyewe nari nayanditse. Uganya kuzajya uzisohorera ku giti cyawe cyangwa uzajya uzandika uzigurishe cyangwa uzihe amakorali aba ariyo azishyira hanze? Nabyo nifuza cyane cyane cyane, nko kuri Noheli. Hari akantu numva nifuza kuzakora. Biba byiza wanshyigikira. Abantu bakwitege? Banyitege pe. Tuzengera muri rusengero wenda ngo tuzanagukurikire tuze kureba ibyiza uduhishiye. Nsengera muri Eyari, kubera ko muri ino minsi ndihuye nshobora kuba ndi gusengera kuri diocese ya Eyari. Ntabwo ari Huye? Nje Huye vuba. Ubusanzwe mu rugo ni hehe? Ni Nyanza. Ndumva atari kure cyane, n'ubundi n'abanyehuye bazatemberera i Nyanza bakareba ibyiza bahishiye. Anyways, none ni nk'uwe bufasha wumva ukeneye cyangwa mu kimwe n'iki kibura kugira ngo impano yawe iboostinge nawe ujye hanze nk'abandi bose wamamare? Mu by'ukuri ikintu mbura, ntabwo ndagera ku rwego nakumva ko ndi kuri level yo kuba nasohora indirimbo ku giti cyanjye. Nkeneye support kandi kumva nshaka kugera kure hashoboka, kuko no mu ndirimbo z'icyongereza njya ngerageza. Reka mbahereze ya Christmas izabanezeze ku munsi wa Christmas. The morning Christmas is coming and the joy has came. In the evening sing the glory of Jesus, 'cause the Jesus is born. Hallelujah, Bethlehem, the source place of Christmas. We enjoy the born of Jesus. Together with our friends, together with our neighbor, together with our one family, 'cause the Jesus is born. Wow! Ikigaragara cyo nuko ari abanyarwanda, ari abanyamahanga bose bashiye byinshi kandi byiza. Ni ukureba guteza amatwi cyangwa ariko kureba bagusapotinge kugira ngo ibihangano byawe bizabashe kugera hanze, kandi ndakeka bizanezeza benshi. Ubufasha uramutse bubonetse babunyuza hehe? Ufite YouTube channel yawe bwite cyangwa kimwe ni nimero ya telefone? Yego, nimero ya telefone. Azabahamagare. Yego. Bagore muri telefone, ari umuntu ufite igitaramo, ari umuntu ufite ibirori, afite n'indirimbo z'ubukwe, yanashimisha umuryango, yasusurutsa abateraniye mu ruhame. Joyeuse rwose afite impano idasanzwe, ni ukuri mu musapotinge, mumuteze imbere, mumwiteho kandi mwanamubyaza umusaruro. Abantu bari ready rwose bamushyigikire, abone ukuboko kwanyu mu bikorwa byiwe. Waduha nimero ya telefone kugira ngo niba n'ufite icyo yakumarira, haba mu buryo bwo gukora indirimbo, haba mu buryo bwo kugira ngo agukoreshe mu bitaramo cyangwa kimwe mu bindi birori bitandukanye, abe yakubona. Nomero zanjye 0 7 9 40 92 510. Iyindi iba kuri WhatsApp 0 7 3 6 30 12 27. Okay, Joyeuse wakoze cyane kuza kuri Mirage TV Show. Kandi twizere ko ibintu byawe bigiye gukomera kandi buri wese akagushyigikira. Gushishikariza ni no kugira nyine platform nawe unyuzaho ibihangano byawe, ukanyuzaho ibikorwa byawe, ku buryo buri wese nyine uwagukenera yagira aho agushakira kandi akaba yakubona. Wakoze cyane kandi umutani tugutumire uzagaruke. Natwe turabashimiye cyane, byari iby'igiciro kinini, ntabwo ngo God bless you. Okay, murakoze cyane. Ciao ciao, yari Mirage TV Show nk'uko bisanzwe tubana muri byinshi mu biganiro, mu batumirwa, ntabwo nzigera mbatira irungu.